Yesa nongeye kwizera ko rero ukomeje kugubwa neza no kugira umugisha mu byikorwa byose rekanga ugeze amakuru menshi anyuranye n'ubundi akomeza kugenda tugera n'ubundi agaruka kubi bya bindi binyuranye atuba tugenda tubategura tukabagezaho gatanu kuri gatanu mu makuru menshi abanyuranye bayandikirwa mu binyamakuru bitandukanye bikomeza kugenda bigarukaho rero ngira ngo muzi yuko muri iminsi hari ibibazo byinshi bigiye bitandukanye kubyerekeye n'umutekano n'ibindi binyuranye rero bikomeza kugenda biteza akaga. Reka mbwire ko mahama mu Rwanda abana barenga 15,000 bimunzi z'abarundi bakingiwe indwara yitwa bukangwe. Iyo ndwara ushobora kuba wenda ari ubwa mbere yumvishe, ariko nanone mbere y'uko ninjira kuri ayo makuru avuga kuri ibyo ngibyo, reka nkubwire n'ubundi kubyerekeye n'umutekano w'u Rwanda ndetse na Repubulika mu gasogonda z'ukuba ko diaspora y'abanyekongo yagurikiye perezida Tshisekedi. Ni ibiki byavuzwe mu byose hamwe n'ibyo tugiye kwinjiramo tukareba rero. Abanyekongo batuye mu mugabane w'Uburayi batangaje ko bagiye guhagurukira perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, bamushinja kugira uruhare mu bibazo igihugu cya Repubulika ya Kongo kiri gucamo muri ibi bihe bitoroshye nk'uko babitangaza. Kature byinshi binyuranye, ese bagiye kumwifatira ku gakano gute? Mu itangazo bashyize ahagaragara ku itariki ya 24/23 abagize diaspora y'abanyekongo batuye ku mugabane w'Uburayi n'ahandi ku isi bavuze ko guhera itariki ya 6/23 bazirara mu mihanda y'i Buruseli mu Bubiligi bagakora imyigaragambyo ikomeye. Diaspora y'abanyekongo kandi ivuga ko imyigaragambyo izaba igamije kwamagana perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nabo bise umufatanyabikorwa nabo bise abafatanyabikorwa barimo nka Monesco n'ingabo za EAC ziri mu butumwa bwo kugarura amahoro n'umutekano mu Buruselizo bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Diaspora y'abakongomani ivuga ko perezida Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo agomba kuva ku butegetsi bitewe n'ubwicanyi yakoreye abaturage bazwi nka Wazalendo kwa 1923 mu mujyi wa Goma. Banamushinja kandi gutegura balkanisation cyangwa se gucamo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibice afatanyije nabo bose abafatanyabikorwa be aribo Monesco ndetse na EASLAF ni umutwe w'ingabo wa Afrika y'Iburasirazuba uhuriweho. Si ubwa mbere kandi bivuzwe ndetse bikakomeza kugenda bitangazwa perezida Tshisekedi ashinjwa kuba inyuma y'umugambi wa balkanisation mu gihugu cye cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kuko yifuza ko intara ya Kivu y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo byigenga. Ibi biraza guhita bihishura ukuri bikagaragaza ko ibyo bagiye bavuga kera cyane ngo murabizi ko iki kibazo bagiye bagishinja ngo u Rwanda ngo rwo rushaka gukora balkanisation hariya cyangwa za balkanisation yo gucamo ibice bibiri hariya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko amakuru yagiye hanze aragaragaza ko Tshisekedi ari ufite mu kuboko gukomeye cyane muri ibi bintu. Nibirego Tshisekedi yakunze gushinjwa n'abatavuga rumwe nabo nawe barimo nka Martin Fayulu, Matata Ponyo, Denis Mukwege n'abandi bavuga ko perezida Tshisekedi yiraze Nyanza agaragaza ko arwanya M23 nyamara ngo gahunda yose afite uko ayizi, kandi ngo yagize uruhare mu gutegura hagamijwe guca mu Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibice bizwi nka balkanisation. Ibi biratanga iki? Inono biraza kuza bisobanura iki ko amakuru mashyashya agiye hanze agaragaza ko Tshisekedi we ubwe yaba ari uri kwitegura balkanisation, byaje no gutuma abo baturage b'abakongomani batuye muri diaspora birara mu mihanda ndetse bakavuga ko bagiye kurwanya umugabo hasi kubura hejuru kugira ngo abashe kuba yamanika amaboko ndetse ngo bamuhahirike ku butegetsi, kuko ngo ibyo byagiye hanze rero kugeza ku munota wa none ibintu bikomeze kugenda bihindura isura. Ibi ariko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda avuze ko ibibazo abakongomani bafite bibareba bo ubwabo ko babiziranyeho, nta mpamvu u Rwanda rwagakwiye kuzajya rubazwa ndetse ruzanwa muri ibibazo bidafite ishingiro ndetse bitadufite n'akamaro. Umutingito wo ku gipimo cya gatanu gice kimwumvikanye mu mujyi wa Kigali no mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari nk'uko amakuru atangazwa. Uyu mutingito wumvikanye hagana mu saa 10:21 ku isaha y'i Kigali mu bice bitandukanye by'igihugu no mu Burundi, Tanzania, Uganda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ikigo cy'igihugu gishinzwe gaz, mine na peteroli RMB cyatangaje ko uyu mutingito wumvikanye cyane mu karere ka Karongi. Ubutumwa bwashyizwe ku rukuta rwa X rwahoze ari Twitter bugira buti umutingito uri ku gipimo cya gatanu gice kimwumvikanye saa 10:21:55 uhereye mu karere ka Karongi kandi wumvikanye mu bice bitandukanye by'igihugu hose. Umutingito ufite magnitude ya 5.1 ushobora kumena ibirahuri by'inzu, ariko ntiwahirika inzu kuko ubarirwa mu cyiciro cy'ufite ubukana bworohejemo gakeya. Ikindi kandi umuyobozi w'akarere ka Karongi witwa Mukarute Sivestini yabwiye Arabiye ko uyu mutingito wumvikanye mu mirenge itandukanye igize aka karere. Umurenge wa Rugabano harimo inzu zangiritse, imwe yashije, eshanu zarasenyutse, igice naho ibyumba bibiri by'amashuri byavuyeho ibisenge nk'uko amakuru n'ubundi akomeza kugenda atangazwa. Ahandi ni mu murenge wa Gashari mu kagari ka Birambo hasenyutse inzu eshanu. Yakomeje agira ati
tukomeje gukurikirana mu mudugudu yose kugira ngo tumenye niba hari ibindi bintu byaba byangijwe n'uyu mutingito. Ku mugoroba rero wa tariki ya 27/2023 mu Rwanda mu bice by'iburengerazuba no mu mujyi wa Kigali nibwo uyu mutingito wumvikanye, umutingito udakanganye wari ufite ibipimo bya magnitude 5.1. Umutingito wamaze igihe kirekire mu Rwanda wari uri ku gipimo cya 6.6 wabaye tariki ya 27/2023 ndetse niwo ukomeye wabayeho mu myaka isaga 100 yarishize ku butaka bw'u Rwanda. Imitingito ikanganye uturere u Rwanda duherereyemo yarukaga kuba mu mwaka 2021 ubwo ikirunga cya Nyiragongo cyarukaga kigatuma abaturage bo mu gihugu kivu y'amajyaruguru bahaturiye bahunga ku bwinshi kuko umutingito wari wabaye nabi cyane. Rero kugeza rero ku munota wa none navuga ko benshi bari habaye umutingito ariko wenda ntibamenye impamvu zabyo cyangwa se ngo bamenye byinshi bitandukanye ku cyateje uyu mutingito no kuba hari andi makuru baba bamenye wenda ko hari ibyo ushobora kuba wangije. Rero so nk'uko mbikubwiye rero ukawangije by'umwihariko ibintu bitandukanye byo mu karere ka Karongi harimo amazu ndetse n'amashuri. Rero nk'uko bakomeza kugenda bitangaza ariko bakavuga ko nanone bidakanganye cyane mu buryo bugiye kure. Birumvikana rero umutingito yuje nyamuneka ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye, hari benshi bawutinya kubikabise ushobora kubisabana abo twari kumwe kabisa hirya mu mujyi wa Kigali mbona ibibazo bibaye byinshi kabisa. Hanyuma rero kumbwira inkuru y'akababaro mbona mu gitangazamakuru cyitwa Umuryango baratubwira ko Rusizi umusore wigenderaga mu nzira yagwire n'ipoto y'amashanyarazi ahita yitaba Imana. Inkuru ibabajije n'umusore witwa Hakizimana Gadu uri mu kigero cy'imyaka 35 y'amavuko mu karere ka Rusizi witambukiraga mu muhanda yagwire n'ipoto y'amashanyarazi ahita yitaba Imana. Impanuka yabaye ahagana mu gitondo saa 2 rwose kabisa nk'uko amakuru atangazwa. Hari mu marembo ya gare ya Rusizi iherereye mu mudugudu wa Cyapa akagari ka Buranga ni Burunga ho mu murenge wa Gihundwe. Nk'uko amakuru atangazwa kugira mu binyamakuru binyuranye byandikira mu gihugu cy'u Rwanda, inkomoko y'urupfu rwa nyakwigendera yaturutse ku kuba abagabo babiri batemaga ibiti byari hakuriye y'umuhanda. Umwe mu bari bahagararanye n'uwa na nyakwigendera yabwiye Imiseke dukesha iyi nkuru ko igiti cyaguye ku nsinga kimanura ipoto y'igiti maze n'icyuma ihita igwa. Ati hari abagabo batemaga igiti kigwa ku masinga ya leg habanza kugwa ipoto y'igiti imanura n'icyuma. Mugenzi wacu twari duhagararanye turi nk'abane imugwaho ahita apfa ako kanya. Undi usanzwe ukorera muri gare ya Rusizi uri mu batabage bwa mbere yavuze ko ipoto ry'amashanyarazi ryamuguye ku mutwe ndetse bihita birangira yitabye Imana. Ati namanutse bwa mbere magenda nsanga ipoto yamuguyeho byakubise mu mutwe niyakomeretse ariko yahise apfa. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gihundwe Ingabire Joyeuse ihanganishije umuryango wa nyakwigendera yavuze ko urupfu rw'uyu musore rwabaye ubwo abagabo barimo witwa Bimenyimana Jean Pierre na Yandagiriye Théogène batemaga igiti nko muri metero zisaga 100. Ati batemaga igiti cy'uwitwa Namfura y'ishyari Eugene nko muri metero 100 uvuye ku muhanda kigwira insinga z'amashanyarazi nazo zikurura ipoto hagwa amapoto abiri ya beto n'igiti rero ishaje biza guhita bikurura iyo mpanuka. Abateje ibi byago bahise bashyikirizwa RIB mu gihe umurambo wa nyakwigendera ajyanwe mu bitaro bya Gihundwe kugira ngo ukorerwe isuzuma neza.